ibyiringiro ibyiringiro byizabyumugi mu buzima bwawe hari ibyuzi ibyo ni impita gihe n'indagihe fori gisigaye na hazaza uko bizamera ntabwo mbizi none se urashaka guhangana na hazaza nta gushidikanya nta nubwoba kurikira ikiganiro ibyiringiro by'umugisha kuri radio ijwi ry'ibyiringiro dutegereje ibyiringiro by'umugisha ari byo kuzaboneka ku bwiza bwa Yesu Kristo ari we mana yacu ikomeye n'umukiza ibyiringiro by'umugisha Shuti mukundwa ukurikiye radio ijwi ry'ibyiringiro ivugira Kigali kuri FM 106.4 n'ibice 4 ndagusuhuje ubuntu n'amahoro biva ku mana data wa twese no ku mwami wanjye Yesu Kristo bibane nawe ngwahe ikaze mu kiganiro ibyiringiro by'umugisha uyu munsi tugiye gutangira igice cya 10 cy'ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo aho tugiye kureba amateka yaranze intumwa 12 za Yesu ni munsanganyamatsiko ivuga ngo intumwa 12 Uyu munsi tukaba tugiye kureba umugabane wa mbere. Turareba ibyaranze ziriya ntumwa, ubuzima bwazo hano ku isi ndetse n'amaherezo yazo. Ndakurarikira rero gukurikirana iki kiganiro, kuko hari byinshi ubasha kuhungukira. Wo muri kumwe kuri mikoroni Eric Ruhangara. Mbere yuko dutangira ikiganiro cyacu reka ngusabe twifatanye muri resengesho. Uhoraho Mana ikomeye, Mana ishobora byose, icyubahiro kibi cyawe iteka ryose. Twongeye kugushima yuko uduhaye umwanya wo kuganira ku ijambo ryawe. Uyu munsi tukaba tugiye kuganira ku mateka yaranze intumwa zawe 12. Turagusaba kugira ngo tugire icyo tuzungukiraho kandi dukundishe iki kiganiro. Mu izina rya Yesu. Amen. Yesu. Zero bishi dazwa kiza dachu guwe dawe muka datu ganye Radijwi ry'ibyiringiro ivugira Kigali kuri FM 106.4. Ikiganiro cyacu ni ibyiringiro by'umugisha. Insanganyamatsiko turiho iravuga ngo intumwa 12 umugabane wa mbere. Turasoma mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo mu gice cya 10 duhereye ku murongo wa mbere. Haravuga ngo ahamagara abigishwa be 12 abaha ubutware bwo kwirukana abadayimoni no gukiza indwara zose n'ubumuga bwose. Uwo ni Yesu uvugwa. Inkuru yo kohereza abigishwa 12 itangirira ku murongo wa 36 w'igice cya 9. Amabwiriza bahawe muri iki gice cya 10 dutangiye kwiga akubiye ahanini mu migabane ibiri. Hari inama bahawe zijyanye by'umwihariko n'urugendo rw'ivugabutumwa bari bagiye kujyamo zikaba ziboneka kuva ku murongo wa 5 kugeza ku murongo wa 15 w'iki gice. Hakaba n'inama rusange zikwiye gukurikizwa n'abantu bose bakora umurimo wa Kristo n'ubwami bwe. Izi nama rusange zikaba ziboneka kuva ku murongo wa 16 kugeza ku wa 42. Bwari ubwa mbere Matayo avuze ku bigishwa 12 haba mu mazina cyangwa se nk'itsinda. Biragaragara neza muri iriya mvugo yakoresheje ngo ahamagara abigishwa be 12 ko Matayo avuga yemeza ko mbere yuko igihe cyo kutangira urugendo rwa gatatu rwo kuzenguruka intara ya Galileya Yesu n'abigishwa be bavuga ubutumwa
bari ya 12 bakoraga nk'itsinda ritaremerwa ku mugaragaro. Byumvikane neza ko Matayo atigeze avuga ko kiriya gihe ariko bari yabigishwa 12 bahise bahindurwa intumwa cyangwa se apotre. Ahubwo gusa Yesu yarabahamagaye ngo bamwegere ateganya kubohereza kujya kubwiriza ubutumwa no gukiza indwara. Bamaze kumwegera yabahaye ubutware ariko bise mu rurimi rw'ikigereki exousia cyangwa se autorité mu gifaransa authority mu cyongereza. Shuti wo nkurikiye, nkuko Matayo abigaragaza hariya, buriya butware bwari ubwo gukora ibitangaza ndetse no kubwiriza ubutumwa bwiza. Mbere ya kiriya gihe abigishwa bakoraga gusa umurimo wo gufasha Yesu, ariko ntibari barigeze bakora igitangaza na kimwe cyangwa se ngo bigishe mu ruhame. Mbere yuko batangira umurimo babanje kumara igihe kirenga imyaka 3 bari mu ishuri ry'umwigisha Rabbi, umuhanga kurusha abandi bigisha b'ibyiyobokamana cyangwa se teolojia bariho kiriya gihe ndetse n'abariho muri iki gihe cyacu. Kiriya gihe rero ubwo yabahamagaraga basa naho bari bagiye kwimenyereza umurimo. Bamwe bajya bibeshya ko abigishwa muri make bari bagiye nko muri stage. Bamwe bajya bibeshya ko abigishwa ba Kristo batigeze bajya mu ishuri rya teolojia. Yesu yarafite ishuri ry'ibyiyobokamana ryigishaga abazaba abavuga butumwa bakayobora n'itorero, kandi akagira n'abayoboke basanzwe bakurikiraga inyigisho ze mu iteraniro. Imana ishaka ko abana bayo bahora biga biyungura ubumenyi. Ntabwo ariko ibi bivuze ko ubufite yanga bikunze abafite no kwizera muri Yesu. Ntabwo bivuze ko ari we mukristo nyawe. Umukristo ashobora kuba atazi gusoma no kwandika, ariko akaba afite kwizera kuruta uko abaminuje amashuri ya teolojia. Mbere yo gutangira kwigisha ijambo ry'Imana rero, dukwiriye gufata igihe tukabanza kuryiga bihagije kandi tukagirana umubano wihariye na Yesu. Reka dukomeze tugeze ku murongo wa 2 kugeza ku wa 4. Amazina y'intumwa 12 n'aya: uwa mbere ni Simoni witwaga Petero, na Andereya mwene se, na Yakobo mwene Zebedayo, na Yohana mwene se, na Filipo, na Barutolomayo, na Toma, na Matayo umukoresha w'ikoro, na Yakobo mwene Arufayo, na Tadeyo, na Simoni Zerote, na Yuda Isikariyota ariwe wamugambaniye. Mu isezerano rishya, ahantu hose urutonde rw'abigishwa 12 ruboneka, Petero aba ari ku mwanya wa mbere. Akenshi yagiye yigaragaza nk'umuvugizi wa ririya tsinda ryose. Nyuma gato y'umubatizo wa Yesu nibwo Andereya yamuzaniye uriya muvandimwe we Petero, bityo akaba ari nawe muntu wa mbere wahindutse umukristo bigizwemo uruhare n'undi muntu usanzwe w'umurayiki ariwe Andereya. Kiriya gihe Petero yahise yitabira irarika ryo kujya kwakira Yesu nka Mesiya, ndetse atangira kujya akorana nawe ku buryo budahoraho. Nyuma y'igihe kijya kugera ku myaka 2, ni ukuvuga mu mwaka wa 2029, nibwo Kristo yamuhamagariye kuba umwigishwa we ku buryo buhoraho, hamwe n'umuvandimwe we Andereya, ndetse n'abandi bafatanyabikorwa be mu mushinga w'uburobyi, aribo Yakobo na Yohana. Petero yavukaga mu mudugudu witwaga Betsaida, wari uherereye ku nkengero y'iburasirazuba bw'ikiyaga cya Galileya. Hakaba hari hateganye n'umujyi wa Kaperinawumu yaje kwimukiramo nyuma. Petero n'abari abafatanyabikorwa be mu burobyi, Andereya, Yakobo na Yohana, bose babanje kuba abigishwa ba Yohana Umubatiza. Birashoboka ko Petero binyuze mu bwumvikane yakoraga nk'umucungamutungo wa ririya shyirahamwe ryabo, niwasaga naho ari umuyobozi w'ishyirahamwe. Ishyaka yagiraga, umuhati we, imbaraga ze, hamwe n'ubushobozi bwo kuyobora yari afite, nta gushidikanya byatumye agaragara nk'umuyobozi mu bandi bigishwa kuva batangira kubana. Petero yari umugabo urangwa n'ibikorwa, nta kintu yajyaga akora ajenjetse. Ibyo yajyagamo byose yabijyagamo wese wese. Petero ariko yari afite imico myinshi ihabanye. Buri gihe yahoraga agaragara nk'umuntu witanga, umuntu ugira umutima mwiza, umuntu w'intwari, umuntu utagira icyo atinya, ariko inshuro nyinshi nanone ugasanga yabaye umuntu uhubuka, umuntu uhindagurika, umuntu udahama hamwe, umuntu utari uwo kwiringirwa, umuntu wiyemera cyane, ndetse rimwe na rimwe ugasanga yabaye umuntu utagira icyo yitaho. Ubwo abasirikare bazaga gufata Yesu, Petero yagaragaje guhubuka ubwo yakuraga inkota agakata ugutwi k'umuntu umwe mu bari muri icyo gitero. Ibi Yesu yarabigaye maze amusaba gusubiza inkota mu rwo bati: ese ubundi iriya nkota yayijyanaga he ko shebuja yari umwami w'amahoro?
Mu bihe by'ingorane Petero yagiye agaragaza intege, ubugwari no guhindagurika, ku buryo nta muntu n'umwe washoboraga kumenya uruhande azahereramo amaherezo. Urugero ni ukuntu yihakanye Yesu ubwo bari mu rukiko, ariko amaherezo yaje gusoza n'umugabo ushikama kucyo yemeye, kuko yanambye kuri Kristo kugeza naho abambwa acuramye azira umwami yemeye. Yabambwe ahagana hagati ya 65 na 67, abambirwa i Roma ku gihe cy'umwami witwa Ganero. Ntabwo dukwiriye kujya ducira urubanza abantu dushingiye ku myitwarire batugaragariza muri iki gihe, kuko burya buri wese amaherezo ashobora guhinduka, nkuko na Petero yaje guhinduka akaba umukristo uhamye. Turakomeje, turacyari kuri murongo wa kabiri nanone kugeza ku wa kane, amazina y'intumwa 12. Tugeze kuri Yakobo mwene Zebedayo. Mu rurimi rw'Ikigereki bamwise Iyakobos, rikomoka ku Giheburayo Yakobo, rikaba ryari izina ry'umukurambere Yakobo ariwe Isiraheli. Buri gihe izina rya Yakobo rivugwa mbere y'irya mwene se Yohana iyo bavugiwe hamwe. Ibi rero bikaba byerekana ko Yohana ariwe wari muto, Yakobo niwe wabaye uwa mbere muri 12 mu kwicwa aho w'Imana. Akaba yaraguye i Yerusalemu ahagana mu mwaka wa 44 nyuma ya Kristo. Kuba Yakobo yarafashwe nk'umuntu w'ingenzi muri ririya tsinda n'umwami Herode Agripa wa mbere, akamutoranya bwa mbere akamwica, yerekana ko yari umwe mu bayobozi bakomeye b'itorero ry'i Yerusalemu. Isezerano rishya rigaragaza Yakobo nk'umuntu wahoze arangwa no kwikunda, akarangwa no gushakisha kuba mu mwanya wo hejuru, akarangwa no kuvuga ibyo atekereza adaciye ku ruhande. Ibi bigaragarira mu kuntu umunsi umwe we na murumuna we Yohana begereye Yesu bakamubwira bati, "Mwigisha, turashaka ko uduha icyo tugusaba cyose." Yesu arababaza ati, "Murashaka ko mbaha iki?" Baramusubiza bati, "Uduhe kuzicarana mu bwiza bwawe, umwe iburyo bwawe undi ibumoso." Aya magambo tuyasoma mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Mariko mu gice cya 10 mu murongo wa 35 kugeza 37. Shuti we umurikiye, ntabwo Yakobo yari azi ibyo guhishahisha ibyo ashaka kugeraho. Yagaragarije Yesu hakiri kare ko amushakaho umwanya w'icyubahiro muri leta ye, we na murumuna we bakazamwungiriza. Ikindi gihe Yesu yigeze gushaka kujya i Yerusalemu anyuze mu kirorero cy'Abasamariya, nuko atuma integuza kujya kumuteguriza. Ariko Abasamariya ntibamwakira kuko yari yerekeje i Yerusalemu. Ibi byarakaje Yakobo na Yohana, baze babaza Yesu bati, "Databuja, urashaka dutege ku muriro ngo uve mu ijuru ubarimbure nk'uko Eliya yabikoze?" Uko niko Luka bitubwira mu gice cya 9 umurongo wa 51 kugeza 54. Tekereza nawe umuntu wumvaga ko ibibazo byose bigomba gukemuzwa imbaraga no kurimbura umuntu umusuzuguye, nyamara akaza kuvamo umuyobozi w'itorero mwiza utuje kandi ushoboye. Yesu arahindura. Nkuko twabibonye rero, Yakobo yaguye i Yerusalemu yishwe na Herode Agripa wa mbere, akaba ari nawe wapfuye mbere y'izindi ntumwa zose aho w'Imana. Bisabye gusenga
ni radio ijwi ry'ibyiringiro ivugira ikigari kuri FM 106.4. Ikiganiro cyacu ni ibyiringiro by'umugisha. Insanganyamatsiko turiho iravuga ngo intumwa 12 umugabane wa mbere. Turasoma mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo mu gice cya 10 tugeze kuri Yohana mwene Zebedayo murumuna wa Yakobo. Nkuko twabibonye yari murumuna wa Yakobo nyine. Nyina ubabyara akaba yaritwaga Salome. Ndetse Bibiliya ikabivuga ko yavaga indimwe na Mariya nyina wa Yesu. Ubwo ni ukuvuga ko nyina wa Yakobo na Yohana yari nyina wabo wa Yesu. Uko niko tubisoma mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana mu gice cya 19:25. Nkuko twabibonye kandi Yakobo na Yohana barangwaga no kugira uburakari bukabije. Igihe kimwe Yohana yigeze kubwira Yesu ati, "Databuja, twabonye umuntu wirukana abadayimoni mu izina ryawe turamubuza kuko atadukurikira." Muri make Yakobo na Yohana bari barigize abashinzwe umutekano wa Yesu. Ntabwo ari kubuza Yesu yari yarabise Boanerige nkuko tubisoma muri Mariko 3:17. Ririya jambo rikomoka mu rurimi rw'Urunyaramaya, ururimi Yesu yakundaga gukoresha kenshi, rikaba risobanura abana b'inkuba cyangwa se abana b'uburakari. Amahane yabo n'uburakari bwabo ntabwo byari byoroshye. Yohana yagiye ahinduka gahoro gahoro kubera kwegera Yesu cyane, maze agenda aba umuntu wuzuye umwuka w'Imana. Ntabwo Yohana yakundaga shebuja gusa, ahubwo Bibiliya ivuga ko ari umwigishwa Yesu yakundaga. Mbese kuki Bibiliya imwita kuriya? Mbese kuki Yesu yaba yaramukundaga? Ese yamukundaga kurusha abandi? Abigishwa bose Yesu yabakundaga kimwe, ariko Yohana yari afite icyo abarusha. Muri kamere ye, muri ya mahane ye, Yohana wari umuntu wirata, wiyemera, ukunda guhabwa icyubahiro, uhutiraho, urakara vuba, kandi ukunda kwihorera iyo habaga hari uwamukoreye ikosa. Ariko Yohana yaje kwitanga wese burundu kurusha abandi bigishwa. Yiyegurira imbaraga ihindura yari mu mibereho itunganye ya Yesu. Ibi rero byatumye Yohana atangira kugaragaza imyitwarire isa nk'iya Kristo kurusha bagenzi be. Nk'uko Yakobo yabaye uwa mbere mu ntumwa 12 mu gupfa aho ubutumwa bwiza, Yohana nawe yabaye uwa nyuma mu gupfa. Amateka avuga ko mu iherezo ry'ubuzima bwe Yohana yakoze umurimo wo kuba umushumba cyangwa se pastoro cyangwa se pasteur w'itoro rya Efeso mu gihugu cya Turukiya. Akaba yarabifatanyaga no gukurikirana andi matorero yo mu ntara y'Abaroma ya Aziya. Yapfuye urupfu rusanzwe ahagana mu mwaka wa 96 nyuma ya Kristo. Uriya muntu wahoze ari umunyamahane kabuhariwe yaje kuvamo umukozi w'Imana ukomeye. Yanditse ivanjili yamwitiriwe cyangwa se ubutumwa bwiza bwamwitiriwe. Yandika inzandiko 6 hamwe n'igitabo cy'ibyahishuwe giheruka ibindi muri Bibiliya. Mbese ujye ugira uburakari, ubishatse nawe Yesu abasha kubugukiza uko yakijije bene nkuba. Reka dukomeze mu kiganiro cyacu. Ndakwibutsa kwisanganyamatsiko yacu ivuga ngo intumwa 12 umugabane wa mbere. Tugeze kuri Andreya. Mu rurimi rw'Ikigereki ni Andreas, risobanura umugabo. Nubwo ari umwe mu bakurikiye Yesu bwa mbere, Andreya ntabwo yigeze aba umwe mu bigishwa b'imbere bakunze kuvugwa cyane. Avugwa gakeya mu butumwa bwiza. Mbere yahoze ari umwigishwa wa Yohana Umubatiza. Yatangiye gukurikira Yesu ubwo Yohana yari amaze kubereka Yesu ati, "Nguyu umwana w'intama w'Imana." Tubisoma muri Yohana igice cya 1:35-40. Icyo gihe Andreya yari ari kumwe na Yohana mwene Zebedayo, bahita bakurikira Yesu ngo bajye kureba aho acumbitse. Matayo na Luka ku rutonde rwabo rw'intumwa 12 za Yesu bashyira Andreya ku mwanya wa 2, akurikira umuvandimwe we Petero. Nyamara igitangaje nuko Andreya ari we wararikiye Petero kujya kureba Yesu bwa mbere. Nkuko twigeze kubibona ubwo twavugaga kuri Petero, Andreya niwe mubwiriza butumwa wa mbere w'ubushake cyangwa se w'umurayiki wazanye umuntu kuri Kristo. Ntabwo ari cyo cyonyine gusa yakoze. N'igihe Yesu yagaburiraga abantu 5,000 atubuye imigati 5 n'ifi 2, Andreya niwe weretse Yesu umwana w'umuhungu wari witwaje iriya migati n'amafi nk'impamba ye. Tubisoma muri Yohana 6:8-9. Nyamara uwitwaga Filipo yari yamaze guhakanira Yesu ko nta hantu bashobora kubona bagura ibyo kurya muri kariya gace bari barimo. Kimwe na Filipo, Andreya yakomokaga mu mujyi wari hafi hariya witwaga Betsaida. Ikindi kivugwa kuri Andreya, igihe kimwe hari abagiriki bari baje gusenga mu minsi mikuru basanga Filipo baramwinginga bati, "Mutware, turashaka kureba Yesu."
Filipo yabanje kujya kugisha inama Andrea ahari kugira ngo mufashe kujya kubwira Yesu ibya buriya busabe bw'Abagiriki. Bishoboke ko Yohana yari inshuti ya hafi ya Andrea, kuko mu banditsi bose mu butumwa bwiza niwe wagiye agaragaza ibya Andrea yaba yarakoze. Ibi kandi byerekana ko ivanjiri yanditswe na Yohana ari ivanjiri yanditswe n'umuntu wiboneye n'amaso ibyabaye. Biragaragara ko Andrea yari umukozi wita ku murimo we, ariko akaba atarafite impano zo kuba umuyobozi nk'uko byari bimeze ku muvandimwe we Petero yazanye. Nyamara Petero akagaragara nk'aho ari usa naho ari umuyobozi. Hari abantu baba ari ingirakamaro mu matsinda barimo, hari abantu baba ari ingirakamaro mu miryango bakomokamo, hari abantu baba ari ingirakamaro mu itorero basengeramo, ariko ntibakunde kuvugwa cyangwa se guhabwa inshingano z'ubuyobozi. Ugasanga birabababaza. Niba no kuri wowe ariko bimeze, ntibikakubabaze, kuko kuba udahabwa ubuyobozi ntabwo bivuze ko udakora. Ntabwo abantu bose bahawe impano yo kuyobora. Andrea ntabwo yigeze avugwa cyane, nyamara yari umukozi mwiza Kristo yashimaga. Amateka avuga ko yasoreje ubuzima bwe mu Bugereki, aho yiciwe ahorwa ubutumwa bwiza ngo yabambwe ku musaraba ufite ishusho y'inyuguti ya X cyangwa se ikimenyetso cyo gukuba. Iyi ikaba ariyo mpamvu umusaraba ufite bene iriya shusho wahawe izina ry'umusaraba wa mutagatifu Andrea. Ngibyo rero ibye. Reka dukomeze noneho tureba ukurikiraho ariwe Filipo. Kimwe na Andrea, iri zina rikomoka mu Bugereki. Mu rurimi rw'Ikigereki iri zina ni Filipos. Filipo akaba nawe yarakomokaga Ibetsaida, nkuko nigeze kubikomozaho, hafi y'inkengero y'amajyaruguru y'ikiyaga cya Galileya. Ibyo Bibiliya ivuga kuri Filipo bya mbere y'uko Kristo asubira mu ijuru, hafi ya byose biboneka mu butumwa bwiza bwanditswe na Yohana. Filipo niwe wa mbere wabwiwe na Yesu ngo nkurikira, nk'uko tubibona muri Yohana igice cya mbere umurongo wa 43. Azi nk'umuntu washakishaga ukuri abikuye ku mutima, ariko uko bigaragara yagenze gahoro kurusha bamwe muri bagenzi be mu gufata icyemezo cyo kwemera Yesu nka Mesiya ndetse no gusobanukirwa umurimo wamuzanye mu isi. Ibi bigaragazwa n'ukuntu cya gihe ubwo Yesu yagaburiraga abantu 5,000 akoresheje imigati 5 n'amafabiri, yamubajije ati, turagura hehe ibyo kurya ngo aba bantu babone ibyo barya? Filipo yahise amusubiza ati, imitsima yagurwa idenariyo 200 ntiyabakwira nubwo umuntu yaryaho gatoya. Yohana 6:5 kugeza 7. Aho kugira ngo asubize ikibazo yari abajijwe cyaho bari bugure ibyo kurya, Filipo yahise yitekerereza kucyo bari bugure ibyo kurya. Yari ameze nk'abantu benshi muri iki gihe bahora babara ibintu byose mu mafaranga, bahora batekereza igihe cyose ingengo y'imari dukurikije imitekerereze ya kimuntu, kuko byari ibintu bidashoboka ko bashoboraga kugura imigati hafi aho yashoboraga guhaza abantu bangana kuriya. Ariko icyo Filipo yari atarasobanukirwa neza ni uko imibare y'Imana itandukanye n'imibare y'abantu. Mu mibare ya kimuntu, 2 + 2 = 4 bibyara 4, 2 + 3 bibyara 6, ariko ku Mana siko bimeze. Kuri yo hari igihe 2 + 2 bitaba 4, ahubwo bikaba 1,000 byinshi. Ntabwo byari ubwa mbere Yesu abasabye gukora ibintu bigaragara nk'aho ari ubusazi, kuko na mbere yaho yari yigeze kubasaba kujya kuroba ku manywa y'ihangu kandi bitarabagaho, maze bafata amafi menshi cyane ndetse yenda no guca urushundura rwabo. Bagombaga kuzirikana kiriya gitangaza cya mbere cyo gufata amafi, bigatuma bahora bizera Yesu. Hari n'ikindi gihe Filipo yigeze gutinyuka abwira Yesu ati, databuja, twereke data wa twese, biraba bihagije. Tubisoma muri Yohana 14:8. Shuti we, twahuriye ku murongo w'ibyiringiro FM 106.4 uyu munsi. Mu gihe dusoza, ndagira ngo nkubwire ko kiriya kibazo cya Filipo cyatumye Yesu atangara cyane, arumirwa ndetse arababara. Filipo yashakaga kubona ikimenyetso gihambaye kurusha ibyo Yesu yagiye amwereka byose. Yashakaga guhabwa iyerekwa nk'iryo munsi yabonye. Uyu munsi nabwo hariho ba Filipo benshi mu bakristo, benshi bajya bibagirwa aho Imana yabakuye n'ibitangaza yagiye ibakorera. Ugasanga bategereje ahari ko Imana imanura umuriro ukava hejuru ukitura hasi kugira ngo bakunde bashikame mu kwizera, bakabona igihuru cyaka kidakongoka nk'uko Mose yakibonye. Mbese wowe bite? Aho ntiwaba uri Filipo? Nubwo yajyaga abaza ibibazo bidasobanutse nka biriya, akimara guhura na Yesu yahise ajya kumuzanira undi mwigishwa
witwaga Natanaeli. Tubisoma muri Yohana igice cya mbere umurongo wa 45. Mbese we kuva aho umenyeye Kristo umaze kumuzanira abana Natanaeli bangahe? Filipo yaje gusoza ubuzima bwe ari umuhamya wa Kristo ukomeye. Amateka amwe avuga ko yaba yariciwe ahitwa Hierapolis mu gihugu cya Siriya azira ubutumwa bwiza, azira umwami yemeye. Ikiganiro cyacu reka tugisubikire ahangaha uyu munsi, tuzagisubukura ubutaha. Wari kumwe na Eric Ruhangara. Reka ngusabire ku Mana yanjye ngo ikomeze kurinde, izaduhuze nyine n'ubutaha kandi guha umugisha, igukundisha ya mateka, bitume nawe uharanira kuba intwari ya Kristo. Tubisabye mu izina rya Yesu, amen. Ibyiringiro. Ibyiringiro byiza by'umugisha. Mu buzima bwawe hari ibyuzi. Ibyo ni impita gihe n'indagihe. Fora igisigaye. Na hazaza. Uko bizamera ntabwo mbizi. None se urashaka guhangana na hazaza nta gushidikanya nta n'ubwoba? Kurikira ikiganiro Ibyiringiro by'umugisha kuri radio Ijwi ry'Ibyiringiro. Dutegereje Ibyiringiro by'umugisha ari byo kuzaboneka ku bwiza bwa Yesu Kristo, ari we Mana yacu ikomeye n'umukiza. Ibyiringiro by'umugisha. Umugisha. Umugisha. Umugisha.